Ko nzi ko cyagiye kwiga, urakora iki aho ngaho? Akaramu ufite? Ikaramu? Nta karamu. Mbese nzajya nguha amakaramu buri munsi? Ikaramu nakuguriye wayishyize he? Eh? Yarashize. Yarashize se? Ufite ikirahure se? Ubwo se ikaramu waheruka kugura mu gihembwe cyashize nawe nyine? Oya, ibintu byo kuzajya mpora nkugurira amakaramu sinabivamo. Ubundi se ikaramu igura angahe? 100. Fata, ariko ubu tujya kwiga. Ko wongeye kwicara se, urabura iki? Badutumye n'amafaranga yo kurya. Hano habuze ibiryo? Oya. Habuze icyo kunywa? Oya. Ariko nyine ku ishuri kurya ni itegeko. Ku ishuri kurya ni itegeko? Hano se ho ntabwo ari itegeko kurya? Ariko ni itegeko, ariko ku ishuri kurya. Oya, ubwo rero zana amakaye nyakubikire, ujye urya hano, ujye urya hano. Ubwo se ibintu byose ku ishuri, ku ishuri, ku ishuri, ibyo bintu ninde wazabibona? Rakarakara ako. Oya, nanone yewe utarize, reba ukuntu umeze. Nangahe harya? Ni 1000? Ni 1000. Enda hoha, irukanka. Se wowe ko utari ku ishuri? Bagiye bampaye weekend. Aha, ko numva bigoyera. Mbese ni ukubera iki baguhaye weekend? Kubera ntishyura school feeding. Nanjye rero hariya hari umuvuzi kugira ngo ayabe. Abayobozi barinze kuhagera. Sha, igere rero nyine, nta kundi. Nta kundi nyine, nta nawe nkumva waje. Icyo wabona rumvuye imbere ni urugendo. Ikibazo ni uko ruza rwabaye n'urwanyuma, kandi ndebe ko ntabyo rusize rutariye mbyiriye. Abo bakomanga se bo ni bande kandi? Ni abanyeshuri. Bite se ko undamukiye wowe? Bose nta 1000 wagira ngo ukingurize, ko ku ishuri banyirukanye? Ese iryo shuri rihora ryirukana abanyeshuri, ntiwigana na wa muhungu wanjye? Eee. None se ubwo ko umuhaye amafaranga, njye nagize ngo ni n'ayo kurira, naho burya ni ukuri. Eee, nyine nanjye ugifite wakinguriza. Nese bundi njye ndibaza nangahe kurya? Ni 1000 cyonyine. Ariko se icyo nari nsigaranye se ko nari bukiguremo umutsima wa saa sita? Ariko ntacyo. Wihangana. Reka nkigure ugende kwiga, ubwo uzayampa uzabwira iwanyu bakiyaguha, uzahita uyanzanira. Eee, niba yahamagara. Niduhurira mu nzira ntuyame, ko nzaguhutanara. Bose. Iki? Nta n'agakayi ufite, uramutse ugafite nabwo wamfasha. Se ubwo amakaye yose wa muhungu wanjye ntayajyanyira? Ariko reka ndebe ko ntazo atarandikamo ngo we nkaka. Eee, ngirira neza, ngirira neza neza, uyisanga imbere. Ndabona yaranditseho amazina yiwe, uyasibe, ntacyo. Eee, bose. Ihute ugende kwiga, wihute kandi uzana biroti uzayinyereka. Eee.